ntekereza ko turi nko kuri 45 ku ijana kuko ubu dusigaje izindi make zo kwitegura ndumva ari 5 niba atarenye icyo mbonye uyu munsi wa none yego hari byinshi muri circulation de ballon urabona ko ikipe ikina ariko toujours kubera ubu ngubu turimo turakina mbere na mbere dufitemo abakinnyi bamwe badahari kameme urabona nka Dani arwaje mama we biragaragara ndavuga Dani wundi ko dufite babiri urabona ko uruhande rumwe bakinishaga uriya mwana wacu mutoya mu busanzwe utari umuwinga w'umudefanseri waza kureba muri axe kugeza uno munsi hari ibazo familiari rya Maldine afite ariko byongera ngo turanabishakira n'ibindi bisubizo ndumva tuzanye undi mukinnyi wo muri axe ntekereza ko ari mwiza bagiye gukora ibizamini byo kwa muganga kandi ntekereza ko nago n'umukinnyi uje muri teste ubwo ko biri kose muraza kumubona urabona ko twakinaga duhengetsemo uyu mwana wo ku ruhande ninde Axel wanakoze n'amakosa kameme ubona nk'igitego cya kabiri yarerereye ukabona nanone waza kubera kuburamo uyu mwana Hakim Hamis udukina nka numero 10 urabona ko ikipe yakinaga idafite umuntu ushobora gutanga passe ya nyuma ubwo rero ndatekereza yuko yego no kubura kwa Rivaldo numwe mbakinnyi beza ku mpande urumva Dani Rivaldo twakina gubona ikipe iri ampe ku ruhande hakuru ruhande rwa Dani gusa uyu mwana Dani bavuye muri APR nanashimira urabona ko nubwo ari ufite imyitozo mike ariko urabona ko ari mu gukora kandi buri munsi aragenda yameriyora hari byo kwishimira narebaga n'uyu mwataka Ziko nawe mwiza ubona ko niveau physique ye itangiye kuzamuka ariko haracyari byinshi byo gukora surtout wenda tuzabireba aba bandi bo ku mpande baharatari upressinga gusa ashobora kugarida gusa box ariko ndabona hari byinshi byo kwishimira ibyinshi tuzabireba ngira ngo kuri match ya mukura arabwo ntekereza ko umutoza ashobora gutangira kwarinya equipe type abona ko 11 be yifuza ko bakina ndatekereza ko ari byinshi turacyafite imistari myinshi ariko ndatekereza ko tuzarangiza match ya mukura wenda tugeze nko kuri 60% kwijana tuzajya gukina championnat turi ya 100% usibyo wo muri axe ubundi mukinnyi uzongeramo tugiye kureba niba dushobora kugura numero 10 hari opsiye ebyiri kuko kugeza uno munsi wa none urabona ko uyu mwana Hakim Hamis ashobora kuzaza championnat yaratangiye yagize akabazo agomba gutegereza aba bantu bose dufite bose abenshi ni ba numero nka Joseph nago numero 10 numero 8 wabonaga ko akina nka box to box uyu mwana wundi wagiyemo Prince nawe ni numero 8 Akbar ni numero 8 uyu wundi we gira ngo wenda naza kuba abazo kumwabonya kina uriya witwa Dumbi washyiraga imipira mu space akabura abawinga bashobora kwigeraho ni numero 6 nako nawe washobora gukina nka numero 8 byanze bikunze rero dufite opsiye ebyiri gushaka numero 10 hakiri kare njya mukangirwana n'abatoza turi cyo twemeza cyangwa se kwemera tugashyaho deadline iki cyumweru cyashira ikipe ya Maripango itatwishyura amafaranga yacu tukaba ariwe tugarura ubwo byose biri on table gufata icyemezo niba twemera byarangira isomene ikipe ya Maripango itaratwishyura amafaranga offre tukayirejeta akagaruka gasavinga contract muri gasogi ibyo byose tugomba kubyigaho ariko dufite amahirwe tubaza kubona ibisubizo kuko ntabwo twakwije ntabwo twajya kudepanda ku mukinnyi tudashobora kurashinga ngo tumuzane agifite imvune mukinnyi ukiri muto kugira ngo kumwicira kariyeri agomba gukira akazaza adafite na pressure byaza bikunze tugomba gushaka numero 10 nkuko tumaze gufata icyemezo cy'umusantro kuko biragaragara kamwe ko dukeneye niba ari Jamaldini na Adolphe byanze bikunze bashobora no kwirara abandi bahari bo kubapusa n'abakinnyi bavuye muri junior tugomba gushaka undi mukinnyi uri international ugomba gupusa ibyo rero tugomba kubishakira igisubizo Perezida harakurikiraho iki mwe muvuze match amikare ya mukura kuwa gatandatu hanyuma izindi gahunda zikurikira mbere ko shampiyona itangira neza dufite umunsi wacu ground breaking ntekereza ko tuzamurikamo ibyo twakoze mu myaka 5 ishize itari yoroshye irenze kuba ekipe kuko dukora ibikorwa byinshi biri humanitarian biri byose bishoboka ibyo byose tugomba kwimurika tukabereka abakinnyi nomero bazambara amazina yabo jezi nshyashya tuzakinana na gahunda y'indi y'imyaka 5 turateganya ko bishobora kuba mu cyumweru kibanziriza icya shampiyona
kuko championnat izatangira 15 ngira ngo hazaba ari kuwa kane ubwo rero bibaye byiza twabikora ya nko mu matariki 10 yego Perezida Chamas ni umutoza mushya ari gusanze n'ubundi assista Sasha Rusanzwe na Corode na ndabarasa Trezoro yego mwaganire nawe muramwifuza mwiki cyane ku mwaka wa mbere ese we recommendations ze nizihe ku buyobozi no ntekereza ko Chamas agomba kuza gufitinga muri proje icyambere ni ukugira equipe iri kumwe ikipe ikina ikipe jeune dushobora gufata abakinnyi buri mukinnyi akagira urwego rwe ageraho ibyo kandi ndizera ko tuzabikora mu buryo bushoboka ntekereza yuko usibye wendo twerere nanone tushingiye ku mpamvu twese twumva defensive ariko urabona nko mu mikinire ntekereza yuko Gorilla twa turi hejuru ku buryo bushoboka bwose haba mu gice cya mbere n'icya kabiri ibyo rero kuba barisirikira ubu harabura ikintu kimwe gusa kugira buri mukinnyi akeneye cyane cyane nomero 10 kuko urabona ko nta gushobora gukina udafite second striker ushobora kuba yafixe ibibazo nyuma ya box ibyo byo tugiye kureba niba dufata decision ko ndababwiye yo kugarama ripango cyangwa niba tugurundi ya nibyo ngibyo umudefenseri wo tumaze kubifixa agiye gukora MRI test nidusanga ari sawa kwa n'ibizamini by'amaraso nidusanga ari okay ubwo ejo zatangira imyitozo objective z'isezono n'iyo cyose objective yacira murayizi no gutwara igikombe kamembe ntabwo tumeze nka ya makipe aza kurwanira imyanya sibyo ibyo rwose mutubabarire ushobora kukibura ariko wagihataniye that is it hanyuma president president wa ligi twayavuga ko hari proposal batanze muri federation kongera umubare w'abanyamahanga muri championnat kuva mu mwaka utaha bakabajya no kuri 12 hamwe ikipe agasogi wenda n'umuntu ba muri championnat Rwanda icyo gitekerezo mukibona gute n'iki byafasha mu oya bizafasha abakinnyi bacu kutajya muri comfort zone rwose buri muntu wese arabyemera yuko abakinnyi bacu murebe bakiri batukikishije abanyamahanga batatu nubu ngubu bazamutse bakaba batandatu urebe uburyo uko byagiye bigenza ubu rero baramutse bazamutse ku kigero numva wenda ku banyamahanga 8 ntekereza ko nta mukinnyi wazajya yumva yuko atagomba guharanira kuba muri bake basigaye kuza gafitingamo ariko n'abanyamahanga si ukuzana ingoroji gusa no haza abanyamahanga bashoboye apana abantu bameze nk'abaje gusetsa abafana yes